Nkesha cyo Sirimu Jesus n'umugore we, ndabiyamye. Ubwo bubwa n'ububwakazi bwanyu mujya mubujyana ahandi hatari kwa Honorine ni. Wari wavugiyeho ibiki? Ho ntabwo njye navuze ibintu byinshi. Ibi iyo washoboye kuvuga ni ibiki? Njye ntabwo nwitereka, nibyo n'ubundi navugaga, ariko hano impamvu naje kugira mbisobanurire gutya kandi hatazajya n'undi muntu wongera no kubimbaza, ni nanjye wisabiye n'iyi live. Nase ushobora ngewe kumfasha kugira ngo urujijo rurimo dutangire no kuba udatwite? Yego, icya mbere. Uretse gatoya ushobora guhaguruka urwo ruda tukarureba? Ndahaguruka se ndi kwimurika? Nabyo barabifata screenshot, mwana, naragoba. Hari icyo se ntuhoraho? No, urwo ruda niba bararufashe cya gihe na n'ubu barubone, ubabwire ati ni nguru. Oya, naribuka manze mbisobanurire, nta kibazo, ndahaguruka kubera ko ntacyo bintwaye kandi nta n'ikibazo mfite. Ubu ugiye guceceka usobanura. Uyu nawe ujya ushyiramo inoze nke kugira ngo ntaza kugira uburebwe bwo kuvuga. Sawa, ye ni bitumvikana ndahita ncomekamo. So ukuntu ibintu bimeze, ikintu cya mbere abantu bagomba kumenya, ntabwo ngenje hano kubisobanura kuko nta nubwo mbasenga. Ahubwo impamvu ngewe nkoze bino bintu ni ukugira ngo nyine abantu tujye tumenya abantu turi kumwe nabo, unamenye man n'umuntu muri kumwe ninde, amaze iki muri life yawe. Hari abantu benshi tuba tubona ngo tuzi ngo ni abantu kandi bafite imitima mibi. Nk'ibi byose biri kuba, uwo ngo wabikoze yari inshuti yanjye. Rero ntabwo ukuntu byatangiye rero bwa mbere. Utaratangira, urabizi ko i Kigali hose ubu ngubu basigaye bakwita mama w'impanga. Niyo tege. Urabizi ko bakwita mama w'impanga. Okay, ntibashyirweyo. Dore nguyu arahari ngo Sirimu, nako ngo Zuzu wa Sirimu. Okay, rero kuba ngo mama w'impanga si undi, mbere yuko mbisobanura, kubyara ni ikibazo? Oya, kubyara ntabwo ari ikibazo. Nanjye niyo mpamvu mba ndabona urimo urahakana hakana cyane nkavuga ati kubyara ni ikibazo noneho. Oya, Man. Ntabwo ari ibyo, bibaye ari byo nabyemera kuko byaba ari ibyanjye, yaba ari uwanjye, nta mpamvu yo kubihakana, nta n'uwo nabwira ngo aze anderere. Ahubwo sinzi ibibazo baba bafite. Buriya ikintu cyatumye akora nk'ibi ni ishyari, ni urukundo, ni ukwamamaza, ni ubwamamare ashaka, ni ukuba monetize kuri YouTube. Ukuntu byatangiye, uriya mukobwa twamenyanye, namumenye, uwo mukobwa namumenye kubera Miki. Uwuhe mukobwa? Zuzu wa Sirimu yoka urumva. Miki we wamumenye gute? Miki namumenye kubera Aga. Aga wamumenye gute? Aga twari inshuti guhera 2019. Mwamenye gute? Waje kuba inshuti ya Aga gute? Ndi umwana we, man. Aga arakubyara se wowe? Umuntu ukuze ashobora Iyo nse ngewe imyaka 12, ntabwo Aga yambyara. Aga afite imyaka ingahe? Ndabizi se? Aga mwamenyanye gute? Ukuntu twamenyanye, Aga twamenyanye Bitwe bwa bitwe meze neza, bro. Twamenyanye bwa mbere TikTok aribwo zikiza, ndakeka, kuko niyo namubonye kuri nuza. Noneho kugira yarayikinze video yanjye kuri TikTok, noneho Izi video uguma ukora? Eh, ariko byo ni ibya kera. Noneho yarayikinze, mbona ni umuntu ufite aba benshi, ndishima ngo umusitari ya ndayikingiye video. Ntabwo wari umuzi, wabonye umuntu ufite aba benshi. Eh, ndishima ngo umusitari yandayikingiye video. Niratira no ku nshuti zanjye ngo ntawunyire. Noneho umuniga ndamwandikira kuko nabonaga n'undi yitwa Promoter. Njye ndamwandikira, ndamwira ati rero njye ngira ibintu by'ibi vibe, wanyeraga content nkikorera niba ntari. Ubwo Aga yari ari kumwe na Miki? Oya, 2019 ni kera, namenyanye na Aga mbere yuko akundana na Miki. Ah, okay, twagiye. Noneho rero tukajya tuganira gutyo, twakomeje tuvugana kuri telefone ariko tutarahura. Wibera Norvege. Ariko akaba ari wa muntu nyine byageze haba inshuti yanjye cyane, akaba ari wa muntu wangira inama, ngeze aho noneho mfata umwanzuro wo kwinjira mu bintu. Byo gukora utuntu nkomeza nikorera ku ma TikTok, kumva ndabikora. Noneho ndangije akajya anyandikira ibintu mvuga, navuga nakora nka video ndi kuvuga ibintu, nawe akambwira ati: "Si gutya bikorwa, avuga nka kuno." Nyine ari kunyigisha ibintu nk'ibyo. Kuri ubu video bwawe upostinga TikTok? Niwe wanyandikiraga akananyigisha n'ukuntu bavuga nyine watinyutse. Zizu n'umugabo we Slim Jesus. Sinzi, yasigaye mbona nawe atari. Bari mu gitanda. Yego, abimbwira. Barabwira ngo Niki yabakubise strike, ubu noneho nabo bagomba bamushyire hasi. Yego. Bari mu gitanda? Bari kumwe. Wabimenye gute ko bari mu gitanda hamwe? Oya, ngo Wabimenye gute ko bari mu bari gitanda kumwe? hamwe? Bari kumwe, kandi gusa ntabwo yamvugishije video, ni audio just, nuko numvaga nunza Sirimu ku ruhande, ndavuga ubwo bariryamye. Wumvaga amajwi ya Sirimu ku ruhande? Yeah, niyo mpamvu mvuze ngo bari baryamye. Ku ruhande yavuze iki Sirimu? Uretse gato, genda gahoro. Ku ruhande Sirimu yavuze iki ku ruhande, ku buryo wavuga ati Sirimu ari inyuma? "Cyane baby." Yaravuze ngo "Cyane baby." Yaravuze "Cyane baby." Mwabikubise strike "Cyane baby". None dukora iki se man? "Cyane baby." Yaravuze ngo "Cyane baby". Uretse gato, Sirimu umugore we nziza arangije kuvuga ngo ati: "Mike dukubise strike, tugomba kumumanura." Undi nawe Inyuma cyane. Sirimu yahise avuga ati "Cyane baby". "Cyane baby." Aha twagiye. Noneho ibyo bintu bari mbese ni nka projet bari barapanze, sinzi n'ukuntu babonye n'icyangombwa cya Aga, kuko nabonye kuri icyo gipapuro barashyizeho na pasipoti ya Aga. Mistake bakoze, bashyizeho amazina atari ayanjye. Uretse gato, yasubira inyuma, hari umuntu yarampamagaye, barangije kukubwira ati tugomba Ibyo ngibyo ndaseka, ahita abinyandikira. Ndangije ndavuga ati, ndangije mpita mbibwira umushuti wa Bamiki na mbere ko Bamiki bo babimenya, umushuti wa Bamiki. Nanjye inshuti yanjye namwe ati: "Bro, reba ibintu bari kumbwira ngo ngambanire inshuti zanjye." Arambwira ati: "Wowe wibikora, ahubwo bareke, wowe ubereke ko wabyemeye, ubundi nurangiza ari twe tuzabamanza, bo nyine bazisange hanze." So, bari barimo barakwifashisha kugira ngo mushyire hasi Miki? We na Aga batane. Bari barakwifashisha kugira ngo musenye urugo rwa Miki na Aga? Yego. Sirimu Jesus n'umugore we? Yego, ngo "Cyane baby", urumva? Noneho barangije njye ndituriza nyine, ndikwamira, ndavuga ati nkajya nanasubiza yewe. Noneho Zuzu arambwira ngo hari urupapuro agiye kumpa. Zizu? Yeah. Urupapuro agiye kumpa, ndamera nk'umuntu araruma, ngewe ndushyire muri fo, araruma ngo ashyire profile Aga, then ngemere nk'aho ari Aga ubimaye. Uretse gato, uretse gato, uretse gato, uretse gato. Abantu muri hano mureke kumpamagara. Abantu niba muri hano, mureke kumpamagara, kuko mutampamagaye ntarajya live. Mureke kumpamagara, hamagara. Urukumva? Noneho arangije ararumereza, njyewe bwa mbere byarananshanze. Ndavuga ngo none ngo ibisa ni ibiki, ngo mbikoreho iki man? Ambwira uko mbigenza. Akubwira ko ugomba kubigenza gute? Ngo ninsubize nk'aho nyine twishimiye uwo mwana, twishimiye iki, ngo byo. Noneho narananditse, noneho ni na iriya video ya postinze, ni njyewe Honorine wibwiriye Zuzu no muri izo chat. Ndamubwira ati: "Bro, hari video nakoze, uru rucuma rwanjye wagira ngo ndatwite, ahubwo ndaza turaza tuzayikoresha", kuko njye already nari nzi ibyo ndi gupanga na Zuzu, ariko nzi ko ari we nshaka gutanga nkabiha ba Miki babimenye mbere. Ndangije ewana turandikirana nk'aho ari Aga, akajya nivugishwa rega ngo Kubera umwana iki? Wumva mva uretse gatoya, kubera iki wumvaga ko ugomba guhemukira Zizu wowe? Ntabwo ari ukumuhemukira. Ariko wari ufite intention zo kumuhemukira. Ahubwo nashakaga njyewe kwerekana ko bashaka gutanya Miki na Aga Promoter. Ese kubera icyo utabyanze ukabivamo ntugende Kandi kubyemera? nanjye narashakaga ko bariya barezi bagaragara, kuko man twe dufitanye n'ibindi bibifu ku ruhande. Ibihe bindi bibifu? Dupfuye. Ibihe bindi bibifu? Kubera none se ajya kumburoka, ntiyamburotse yanangije n'umuntu twakundanaga? Ntiyamburotse kubera yambonanye na ba Miki, nabwo akagenda mvuga. Ah, so kubera bari baguteranyije n'umugabo wari ufite agahinda. Iyo depression. Bikavuga ati abakaritasi nanjye ngomba kubashyira ahantu ngomba kuba. Kubita buriya nari nzi ngo nabonye ikintu cyo guhita mbiciraho. Buriya sinkubeshye, nari nabitse inzika. Umwana w'umugogwe. Kupita none warangije ibyo byose barabikora, njye ndangije ndibwira ati okay, kankwame ndebe nyine ibyo ari byo. Man, ni ukuri kw'Imana, biriya bintu nta kintu na kimwe yaga yari abizi. Man, habe n'akantu na kamwe ahubwo. Oya, dusobanurire, bakubwiye wandike iki? Wanditse iki? Barambwiye ngo ninandike nkaho ndi kwereka Aga inda yayishimiye nyine, ari kuvuga ngo umwana yakuze ngo iki, kuko ibi ziriya screenshot yereka Zuzu ubwe niwe wari wapositinze agapromota bahuje profile. None se ko wabaga urimo uravugana na Aga, Regis yerekanye urimo uraganira na Aga? Yego, ni Zuzu. Iriya nimero ni iya Zuzu yindi yari yashyizeho profile ya Aga Promota. Arangije twe njye nkacata mbizi ko atari nuza, atari Aga, ari Zuzu, ari byo twapanze. Kumva na nimero ndazifite, nanze nazo ndazidarapa zepe, mugende se nk'abajya kohereza amafaranga murabibona, na nimero nizi none n'amajwi ndayifite, voice n'ijwi rye. Ariko ho ntabwo yari ari kumbwira ibindi, yari kumbwira ngo ubundi se ngo papa, ngo niwe mwana ngo waba uvutse ngo nta papa we, niko yari ari kuvuga. Mwe mwatekereje gute kuba aba ari impanga? Kubera iki mwazise impanga? Kubera iki atari umwana? Gukubita w'igihindi, mbanza ajya abona aga ari umugabo, igihe azahiterera azakubita impanga, ajya abona ari umugabo, bamwizereramo, babona ashoboyemo ukuntu. Noneho bahita bavuga ngo ni baby boy babiri, ndagara abantu nyine nawe barayizishyura. So, Bararebye baravuga ati impanga nizo zitwika. Ahubwo babonye aga ari umugabo, man, uzi ko ari byo, babonye yatera ebyiri, nako abana babiri, man, nibyo buriya babonye ari umugabo noneho. Ariko uriya mukobwa akaba asanzwe n'undi anyibwirira Miki nabi, abwira avuga Miki nabi, ngashanga iki nyine bidafatika. Noneho arangije uwo mukobwa tuganira nkaho, ariko turi kuganira ku yindi telefone, afite n'indi mu ntoki, afite WhatsApp ebyiri ubundi. Noneho man, ni ukuri kw'Imana, yabaga ari kumwe na Sirimu Jesus. Ikibazo ahangaha menya aho niho ugomba guhagurukira. Abantu bose muri comment barimo barambwira ngo nahaguruke turebe. Ndaje mpaguruke, ni ukuri ntambaye, kanambaye. Ubwo waje guteka kwambara utegeka gukora icyo waje kuri utambaye? Njyewe se none kwambara ni itegeko? Ngaho wambara turebe. Abanyarwanda, abanyarwandakazi, umugore wa Aga yateye inda. Ntabwo mureke ariko kubeshyira undi mwana. Ubeshya, ubeshya. Nuko utari 1000 gusa nagenda. Uri kumva, tumva mukomereze. N'umugore wa Aga arimo arambara. Ndahagaze. Ikida ko kitarimo kiragaragara, inda yavuyemo, eh? Iriya nyine niyo nshaka, nta man, nanda ntayo, bro. Uwo mupira se, kurura uwo mupira wugire gutya. Ego man, do. Kura turebe. Nanda man, ntayo. Niyambara agapira gato, ariko mwe ko numva muri kuntegeka nkaho munyishyura. He. Nibyo. Ndumva ni umusazi. Imbere inda irimo, ngwino irimo. Usoma comment, ubu usoma comment gake gake aho ngaho. Umva rata ngusobanurire, ngende niba bashaka babibone cyangwa babyiyorera, ibyo birabareba. Urukumva singe mucungite. Urukumva? Noneho man nyine ibyo byose biraba, mbe babwira ibyo. Ubundi mbere yuko ajya no kubibwira Miki yamanje kunteranya. Nuko uwo muntu nawe ntari nyivugana nawe. Amanza kunteranya no muhungu yatekerezaga ko twakundanaga. Ababihaye Miki. Noneho ikintu cyabayeho kugira ngo uriya mukobwa yarambwiye ngo agiye kumpamagara arebe chat twakoze niba ari nziza zimeze neza. Nyine ari iza nyazo nta kintu twibeshyeho. Noneho umubebi arampamagara, niyo nuza yohereje ya video njye ndimo. Of course turi kubikora nk'akazi nyine, twajya tunavuga akayavuga ngo shango noneho ngo reba hano ngo gusa ngo papa w'abatwi mana we, ngavuga ati ciringa ngewe nkikiriza. Noneho twaje kujya tuvugana ari gukoresha phone ya Sirimu Jesus andi coding. Ntibari codinze ibya mbere n'iby'udukino twabo, bari kuri codinga iby'ibyo turi gukora nk'aho bashaka kugambanira nuza uriya muniga aga. Urumva? Then noneho ndikwamira mbibona kuri Miki. Noneho tena uriya mukobwa ni umusatani man. Noneho arambwira uriya mukobwa ni umuki? Umusatani man, uriya mukobwa ni satani bro. Noneho arangije uriya Zuzu ndamuhamagara kumva. Noneho ndivugisha ndavuga. Noneho yaramanje arambwira ngo ahubwo ngo reka dusibe ibi bintu ngo hatazagira umuntu ubibona mu mafone yacu ngo niba utanyizeye. Arampamagara aransharingira ngo reba ngo twabisibye. Umusinga sinzi Imana yari yamfashije, nari kujya mbyereka ya nshuti y'abamiki ndi kujya mbimu twandikira. Miki ntabwo wabimuhaye direct, Miki ntabwo wabimuhaye. Oya sha wapi, nibwo bwo. Noneho umukobwa ariko gahunda byari ukubiha Miki no? Yego nari kubimuha, nibyo nanashakaga, ni nayo gahunda nari mfite. Then noneho umukobwa arahamagara, nabwo nari meze nk'umuntu nari Imana yarambyukije. Noneho arangije arambwira ngo tujye tuvuga ngo ni za prank za, kubera hari aga content nari natangiye kujya mpamagara nk'umushiti wanjye nkamubeshya ikintu wumva ukuntu areactinga. Arambwira ngo ngiye guhamagara ngo uze kuvuga ngo ko ari uretse gato ufashe ibintu byose baguhaye sibyo? Urabifashe byose urabifite. Ni ryari wabihaye Miki? Nabihaye Miki already Zuzu yabimuhaye, ariko sinzi niba Miki uriya mushuti we atari yarabimuhaye, ntabwo mbizi. Ntabwo wowe, ariko wabihaye Miki wabaje Miki Zuzu yabivuze. Zuzu yarenze kubivuga, yabivuze yohereje iza mbere. Noneho za mbere zigaragaza ko nemeye kugira ngo hagayane inda ibiki, ntagaragaze situation yose ukuntu yagenze. Akahamagara akarikodinga utwo ashaka kurikodinga, ibindi nabishyiremo. Rero nuko uwo mukobwa yaje kubivuga. Miki ubimuhaye yaje kukubwira iki? Miki yakubwiye icyo ubimuhaye? Miki yarasetse, mbanza uwo mushuti wacu yari yarabimuhaye simbizi, yarasetse ngo bihorere ngo nyitabuno ngo bareka abangaba tugira ibintu nyine biri easy byoroshye. None igitangaje nza kubona kapiteni niwe wapostinze biriya bintu. Uza kubona kapiteni we arabizanye noneho arabipostinze. Ariko nanone nuza uriya kapiteni nge nkaba nta kibazo na kimwe nari mufiteho, nari mfitanye nawe. Ariko bariya ko bari bazi ngo Regis n'ufitanye na ba Miki ikibazo barabimuha kugira bikoreshe nyine bo bagire baserere, urukumva ngo baserere. Noneho arangije kubikora ibyo byose. Ese ubundi reka mbaza hano, inda y'amezi 3 igaragaza ibitsina by'abana? Indaya y'amezi 3 bagaragaza n'abana ngo utwiteho nabaki? Yego. Kwa muganga barabigaragaza. None ngiye ko maze se Ko maze igihe kitaruzuza n'amezi angahe, 3, ko ataranuzura mvuye mu Rwanda, iyo nda nayifatiye he? Muri Norvège? Ndongera ndagaruka. Avuga abantu basaze. Reka ndangize, ndaje. Abantu barimo dore abantu baragize. Yeah, that's fine. No, it's That's not. fine. Wait, No, I'm that's coming. fine. But you're married. Yes. You're married. Ndaje nguhashe. You're married, baby. You're married. That's all. Ndaje nguhashe gato. Bana we. That's why you want. Si just. Ese man. Niba ari kumwe n'icyana. Icyana se uragira ngo ni kingoye man. Icyana kirangoye hano, kingoye kuri live wala. Niko. Ubwenge bwanjye buracangamukiwe. So we ujya kubona Regis ashize hanze. Biriya bintu ubwo babimuhaye bazi ngo ubwo bari gushaka nyine ngo kurabura mikingo by'iki. Ibintu nk'ibyo, kwa ko ngo mikingo yari yavuze ngo ni agahungu. Noneho mbonye ikiganiro mbona bakoresheje n'ifoto yanjye. Noneho abantu banareba no muri filime nakinagamo The Homeless Girl. Mani njye ndibyibuye, mfite uruda runini. Iyo ndizavuka ryari? Babirebe, bimaze n'amezi nk'angahe bisohotse, ariko n'ubundi noneho urucuma ruragaragara papa. Ko nawe arambaye nyine utuntu tw'abakobwa nkakina filime nsa neza. Byabaga bigaragara ni ibya kera. Noneho ndangije nyine ebana, ndavuga ati okay, nta kundi nyine nuko mani Regis ndamwandikira. Regis nawe mani ni iniga yanjye, ndako yari iniga yanjye, ndamwandikira ndamubwira. Regis, wowe Regis urumva Regis yakuvuyemo ra? Yamvuyemo iki se? Arambamo hariyo yanteye, kandi numva na Zuzu yaranavuze tena ngo na Regis nyine nk'iniga yawe urumva yaguhemukiye. Sha njyewe yamemukiye gukoresha ifoto yanjye. Ariko ni wowe ifoto, si wowe wabikoze se? Abantu n'abatindi reba ukuntu, ariko ntari njye ndabyemera, nakoze ubusnitch. Wakoze ubusnitch, sibyo? Narabukoze bwo kwizera bitch nyirira ngegera y'umukobwa akaza mu biki, nanjye nkemera ngo ndikuvuga iki kandi byose we yarabibaza, uri kumva? Noneho mbona Regis yabipostinze. Ese urupapuro rutariho kashe, urupapuro ruriho amazina atari ayanjye, urupapuro yawe mutokore cyavuyemo. Noneho mbona ntuza yabipostinze Regis, ndamwandikira. Regis mwandikira namwe ati bro, ibintu wakoze ni ubusazi. Ahitamo akaboro gato, ahita nkatera akantu gato ko yari kuvuga ati ngo ndabizi uri inshuti yanjye, ngo bino bintu ngo ushobora kuza kurakara nubibona, ngo ariko mu mpamvu mbikoze ngo banyise agahungu, ngo niba mu kiganiro ngo ukunda kumbwira ngo ndi umugabo. Ndavuga ati yo. Mbese ni wamusobanuriye byose ukuntu bimeze? Ntabwo nabonye umwanya wo kubimusobanurira, nawe yabimenye ubu ngubu biri kuba, maze atari yanasobanukiwe ibyo ari byo. Regis rero kuri wowe Regis yarahubutse. Yarahubutse, baramukoresheje nk'uko bankoresheje rega. Regis bamukoresheje afite umujinya. Slim Jesus namubona yinjiye wangaha. Abana bagiye no kukubwira ukuntu namwandikiye Slim Jesus, ndi kumubwira, ndi kumutuka, mubwira ibintu byose yakoze ko ari ububwa. Slim Jesus waramututse? Arambwira ngo I am sorry, ngo ariko bino bintu simbikunda. So ubu ngubu reka ngenda ashaka kugira ngo turangize iyi live ugende, kubera ibyo wagombaga kuvuga byarangiye. Hari ibyo ushaka kuvuga bindi byarangiye. Icyo ngomba kuvuga abantu bagomba kumenya. Sinwite. Niba abantu banashaka gukomeza ino saga, ntihagire umuntu wongera gukoresha ifoto yanjye. Ntabwo ufite impanga za Aga Promote. Ntazo. Aho bagira nisha ariko ndi inshuti nabo. No, ntabwo uzakora nabo. Ni ibipapuro mpimbano bo ubwabo bikoreye. Bo ubwabo bikoreye bakama. Okay, ngo ndumva baramudutwaye, nta hantu ugiye ndacyahari. Ngaho iyama abo wiyama, uvuga ibyo urangize, urangiza ewana. Umva, Iyi live- ikintu nabamenyesha cyo, Sirimu Jesus n'umugore we, ndabiyamye. Ubwo bubwa n'ububwakazi bwanyu mujye mubujyana ahandi hatari kwa Honorine. Nimuba mwabuze aho muruka, mujye muhashaka. Ntabwo ndi ku rwego rwanyu, man. Mutega moto y'icyatanu, nkatega indege, nta n'umwe uyinegera. Ntazagire muri mwebwe mwabicucumu mwongera kunzana muri deal zanyu n'ubugambanyi bwanyu mubukore, ntabyo ndimo. Ntagire n'uzongera no gukoresha ifoto yanjye. Niyo muba mwabuze ibyo murya n'ibyo mugira, mujye mugenda mukore, mukure amaboko mu mufuka, mugabanye ubugambanyi n'amatiku. Ntawe sitaye, man, kuguhemuka. Mureke n'abandi bantu biyubakire, batere imbere, man, babe umuryango ushyitse. Na kapiteni nawe ajya yirinda guhubuka, nawe ntazongere kunshyira muri deal ze. Mujye kwikinishiriza aho ahandi Honorine atari. Amashyari muyareke. Nta n'ibindi navuga, bakoze nisobanuye. Nta n'indi ngegera nshaka yo mu YouTube cyangwa umublogger wongera kumpostinga no kundukaho banyihamagarishwa. Mbiyame mwese, mujye kubibaza iyo mbwakazi ngo nizuzu. Nta bindi nongera kuvuga. Wakoze kumpa umwanya wawe. Apostinga mupostinge, ntazagira umuntu wongera kundukaho. Sawa, urakoze mama w'impanga. Umva wo, aya ni amazina usama. None se ko ariko kazina ngo bakwise gashasha ku mihanda? Ako uzi nk'abo bana mbafite, byaba birenze, man.